turabaramukije mu izina rya Data wa twese, ubuntu n'amahoro by'Umwami wacu Yesu Kristo bibane namwe muri uyu munsi. Nk'uko bisanzwe rero, dusanzwe tugirana gahunda yo kurondora mu byanditswe, aho ubu ngubu bitagishoboka yuko duteranira hamwe mu nsengero zacu ndetse n'ahandi mu ngo zacu turi benshi twasuranye. Ubu aho bitacyoroshye kubera kwirinda indwara, bidashoboka ko duhoberana, ariko ndahamya ntashidikanya yuko bishoboka yuko dushobora guhoberana mu masengesho. Ndahamya ntashidikanya yuko wahoberanye nanjye igihe wansengeraga. Ndahamya ntashidikanya yuko igihe nagusengeraga nahoberanye nawe. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Aya ni amahirwe atangaje aho ikoranabuhanga ryaduhaye kongera kugira amahirwe yo kwiga ibyanditswe byera biri digital, aho nshobora kwigishiriza hano mukankurikira muri mu ngo zanyu. Imana yacu ibihererwe icyubahiro. Mbere yuko dutangira, mureke dusenge. Data wa twese utuye aheraho mu ijuru, turagushimiye, turaguhimbaje. Tugushimiye kugira neza kwawe n'urukundo rwawe rwinshi. Tugushimiye yuko udukunda kandi ukatwitaho, ubihererwe icyubahiro. Nyagasani Imana yacu, nanone kandi tugiye kurondora mu byanditswe byera, turakwinginze ngo dusobanurire ibyo tudashobora kwisobanurira, utwigishe kugendera mu nzira zawe zikwiriye, nitubasha kumenya yuko nta yindi nzira tubonerwamo agakiza usibye muri weho, ubihererwe icyubahiro. Bana na buri umwe wese uteze amatwi, ubane n'undi wese ushaka kuzumva icyigisho n'ushobora kuzacyumva bitari none cyangwa ejo, ndetse n'abandi bose ubane n'itorero ryawe ryasigaye. Tubyambaje mu izina rya Yesu Umwami wacu, amen. Iri jambo ngiye kubabwira ntabwo ari inshuro ya mbere tugiye kuba turyumvisha. Iri jambo akenshi dukunda kuryumva cyane iyo amakuru yo kuri radiyo y'igihugu agiye gutangira. Murabizi neza yuko iyo radiyo Rwanda igiye gutangira amakuru, hari amagambo abanza kuvugwa ngo icya mbere ni amakuru. Icyigisho cyacu muri uyu munsi kiravuga ngo icya mbere ni amakuru. Maze kubitekerezaho neza, nasanze mu by'ukuri iri jambo ari iby'ukuri. Mu buzima bwa muntu icya mbere ni amakuru, kandi ntaho wayahungira. Amakuru niyo tubamo, tudafite amakuru ntacyo twageraho. Birashoboka ko wakwiga ukarangiza, wabura amakuru y'akazi, bikarangira ubuze akazi nk'umuntu utaragiye ku ishuri. Ibyo ni ibintu bishoboka cyane. Birashoboka ko iyo tutamenya amakuru y'uko twakwirinda iki cyorezo cya COVID-19 cyangwa se coronavirus, kiba cyarahitanye benshi cyane kurusha abo dutekereza mu gihugu cyacu cyangwa se no ku isi. Icya mbere rero ni amakuru. Birashoboka ko umuntu yakwica amabwiriza yatanzwe na leta kubera kubura amakuru. Urugero, ukanyura nko mu muhanda bafunze, barawugeneye abanyamaguru, wowe ukawunyuramo bitewe n'uko utari uzi ko uwo muhanda wafunzwe. Birashoboka ko ushobora kubizira, ukumva ko mu by'ukuri wowe utigeze ukosa kuko wumvaga nta makuru ufite. Iyo tudafite amakuru, ntituba tuzi ibiri kujya mbere. Rero muri iyi si ya none, icya mbere ni amakuru. Iyo dusomye mu byanditswe byera, hari inkuru yabayeho mu myaka 2020, imaze imyaka 2020 ibaye, yari inkuru y'agatangaza itarigeze kubaho. Iyi nkuru y'agatangaza y'ingenzi yari ikwiriye kumenwa n'amahanga yose kandi ikishimirwa n'ingeri zose. Ariko ibiteye agahinda n'ubwoba, iyo nkuru yamenwe n'amatsinda abiri gusa, bitari bikwiriye ko aribo bayamenya mbere y'abandi. Biteye akaga kumva ko inkuru yari ikwiriye kumenwa n'igihugu cyose ndetse n'isi yose yamenwe n'amatsinda abiri yonyine. Bitari bikwiriye ko ayo matsinda abiri ashobora kuba ariyo yagakwiriye kumenya iyo nkuru mbere y'abandi. Iyo nkuru nziza iteye ubwuzu ariko itaramenwe na bose ni inkuru yo kuvuka kwa Yesu. Yamenwe gusa bwa mbere n'abanyabwenge b'iburasirazuba ndetse n'abashumba. I Yerusalemu habaye inkuru idasanzwe y'uko Kristo umwana w'intama yavutse. Iyo dusomye mu byanditswe byera, iyo dusomye muri Matayo igice cya 2 uhereye ku murongo wa 1 kugeza ku murongo wa 6, mureke dusome. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo
Yesu amaze kuvukira i Betelehemu mu gihugu cy'Iyudaya ku ngoma y'umwami Herode, haza abanyabwenge baturutse iburasirazuba bajya i Yerusalemu, baraza bati umwami w'Abayuda wavutse ari hehe? Bo ubwabo batekerezaga ko abantu bavuye iburasirazuba batekerezaga ko iyi nkuru yabaye kimomo, batekerezaga ko i Yerusalemu hashobora kuba hari umunsi mukuru, kuko uwo bari barize mu bitabo by'abacurabwenge, bo bari barize mu bitabo by'amateka ko azaza, bumvaga ko ari umunsi mukuru ugomba kubera i Yerusalemu. Barabaza bati umwami w'Abayuda wavutse ari hehe? Ko twabonye inyenyeri ye turi iburasirazuba, none tukaba tuje kumuramya. Umwami Herode abyumvishe ahagarika umutima n'ab'i Yerusalemu bose. Herode we yumvaga ko uyu mwami w'abami cyangwa se uyu mwami w'Abayuda wari uvutse, yumvaga ko ashobora kuzamuvana ku ngoma, cyangwa se yaba atagiye kumuvana ku ngoma akazaba azakura umwana we ku ngoma. Maze Herode ntibyarangirira aho ngaho, ntibyarangirira kugira umutima w'ubwoba, ahubwo ateranya abatambyi bakuru n'abanditsi bose b'ubwo bwoko, ababaza aho Kristo azavukira ahariho. Baramusubiza bati ni i Betelehemu ko mu gihugu cy'Iyudaya, niko mu byanditswe n'umuhanuzi ngo nawe Betelehemu ho mu gihugu cya Yudaya, ni ukuri nturi mutoya mu midugudu ikomeye ya Yuda, kuko muri wowe ariho hazaturuka umutware uzaragira ubwoko bwanjye bw'Abisirayeli. Aya ni amagambo yavuzwe n'umuhanuzi Mika. Biragaragara yuko abatambyi n'abanditsi bari bazi amateka yuko Yesu azavuka. Biragaragara cyane yuko aba batambyi n'abanditsi bari bararondoye mu byanditswe, basobanukirwa yuko Yesu Mesiya azabavukira. Uyu mwami w'Abayuda wari kuzaza yari yarahanuwe n'abahanuzi benshi, uhereye mu itangiriro ukageza ku bahanuzi ba nyuma. Ibi byari ubuhanuzi budakuka koko Kristo yagombaga kuvuka. Ariko ibiteye akaga, abantu babimenye bari babizi neza yuko Yesu azavuka, bari babizi neza yuko umukiza azaza akabacungura ingoyi y'icyaha bari bafite. Ariko ibiteye akaga gakomeye nuko ab'iburasirazuba ndetse n'abashumba aribo bamenye iyi nkuru bwa mbere. Irindi tsinda rero ryamenye ibi bintu ni abashumba. Iyo dusomye mu gitabo cya Luka igice cya 2 umurongo wa 8 kugeza ku murongo wa 11, ngo muri icyo gihugu harimo abungeri bararaga mu gikumba barindana kurinda umukumbi wabo. Nuko marayika w'umwami Imana abahagarara iruhande, ubwiza bw'umwami burabagirana bubagota impande zose, bagira ubwoba bwinshi. Marayika arababwira ati mwitinya, dore ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba mu bantu bose, kuko uyu munsi umukiza abavukiye mu murwa wa Dawidi, azaba Kristo umwami Imana. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Aya matsinda abiri, bamwe bari abanyamahanga baturutse iburasirazuba, abandi bigaragara ko ari abantu bari baciriritse cyane mu bwoko bw'Abayahudi cyangwa se mu bwoko n'abaturage. Iyo turebye mu gihe cya none, abashumba baragira inka, baragira intama, ntabwo wavuga ko bari mu cyiciro cyo hejuru, ntabwo bari aborozi, ahubwo bari abashumba. Kwitwa umushumba bigushyira muri kategori yuko ushobora kuba uri mu cyiciro cyo hasi cyo mu bantu baciriritse ndetse no mu isi ya none. Hari ikibazo twakwibaza, kuki ababonye ko Yesu yavutse bari abanyamahanga n'abantu bari baciriritse b'abashumba? Iki ni ikibazo abantu bakwiriye kwibaza. Kuki abanyedini, kuki abatambyi bakuru ndetse n'abanditsi atari bo bamenye yuko Kristo yavutse? Ibi dukwiriye gutekereza mu gihe cyacu cya none. Abatambyi n'abanditsi ni bantu ki mu gihe cyacu cya none? Abatambyi n'abanditsi bashobora kuba abayobozi b'itorero,
abatambyi n'abanditsi bashobora kuba abapasitori, abatambyi n'abanditsi bashobora kuba abadiyakoni, abatambyi n'abanditsi bashobora kuba abaririmbyi, abatambyi n'abanditsi bashobora kuba abakuru b'itorero, abatambyi n'abanditsi bashobora kuba abamifemu, abatambyi n'abanditsi bashobora kuba abajiya. Dutekereze kuri aya magambo. Kuki ababonye ko Yesu yavutse bari abanyamahanga n'abantu bari baciriritse b'abashumba? Iyo dusomye mu gitabo cy'Uwifuzwa ibihe byose ku ipaji ya 22 ku iparagarafu ya 3, umuja w'Imana Elina White yanditse amagambo akomeye ayobowe na Mwuka w'Imana. Ngo intumwa z'ijuru zatangajwe no kwibonera ukudaha agaciro no kwirengagiza kwaranze abantu b'Imana yari yarahamagariye kugeza umucyo w'ukuri ku batuye isi. Mu bwoko bw'Abayuda bwari bwararindiwe kuba abahamya yuko Kristo yagombaga kuvukira mu gisekuru cya Aburahamu no mu cya Dawidi. Nyamara ntibamenye ko kuza kwe kwari kwegereje cyane. Aya magambo muyiteho. Nyamara ntibamenye ko kuza kwe kwari kwegereje cyane. Mu rusengero ibitambo bya mu gitondo na nimugoroba bya buri munsi byerekezaga kuri ntama w'Imana. Nyamara ntibyabateye kwitegura kumwakira. Nubwo mu ihema ry'ibonaniro hakundaga kubera buri munsi haberaga ibitambo buri gitondo na nimugoroba byashushanyaga ntama w'Imana, aba bantu bahumishijwe amaso n'inarijye cyangwa se no gukunda iby'isi bituma batitegura mu by'ukuri, batamenya n'aho igihe kigeze, kandi mu by'ukuri bari bararondoye mu byanditswe, bazi iby'amateka ndetse bazi ko Yesu Kristo azabavukira. Abatambyi n'abigisha b'ubwoko ntibamenye ko igikorwa kidasanzwe cy'ibihe byose cyari kigiye kuba. Basubiragamo amasengesho yabo atagira icyo avuze n'imihango yo kuramya ngo abantu babarebe, ariko mu gaharanira ubutunzi n'icyubahiro cy'isi bakagaragara ko batiteguye uguhishurwa kwa Mesiya. Iyo myifatire irangwa no kutagira icyo bitaho yakwiriye igihugu cyose cya Isirayeli. Imitima yo kwikunda kandi yigaruriwe n'iby'isi ntiyakozwaga iby'umunezero wari usabye ijuru. Bake gusa nibo bifuzaga kubona utigezwe kubonwa. Abameze nk'abo nibo intumwa z'ijuru zabonekeye, izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Ngo bake gusa nibo bifuzaga kubona utigezwe kubonwa. Abameze nk'abo nibo intumwa z'ijuru zabonekeye. Abanyabwenge b'Iburasirazuba bari bantu ki? Nanone kandi iyo dukomeje gusoma igitabo cy'Uwifuzwa ibihe byose ku ipaji ya 31 ku iparagarafu ya 2, nanone Elina White yasobanuye iby'abo banyabwenge. Abo banyabwenge bari baturutse Iburasirazuba, bari abacurabwenge, bari abo mu itsinda rikomeye ryarimo abantu bavukiye mu miryango y'abanyacyubahiro irangwa n'abantu b'abakungu kandi bize mu gihe cyabo. Muri bo hari harimo benshi bigishaga ko ibyo abantu bizera badafitiye gihamya. Abandi bari abakiranutsi, bari barize ubumenyi bubabwira ko ishobora byose ibonekera mu byaremwe, kandi bahawe umugisha kubwo gukiranuka n'ubwenge bwabo. Iyo niyo mico yarangaga abanyabwenge baje kureba Yesu. Nk'uko kubwo kwizera Aburahamu yahagurutse akagenda ahamagawe n'Imana atazi yacya, nk'uko kubwo kwizera Abisirayeli bakurikiye inkingi y'igicu bajya mu gihugu cy'isezerano, niko n'abo banyamahanga bahagurutse bajya gushaka umukiza. Abo bantu baturutse imihanda n'imihanda, bagiye kilometero nyinshi bagiye gushaka aho umukiza yavukiye. Igiteye agahinda nuko mu gihugu yavukiyemo batigeze bamenya ko umukiza yavutse, nuko abari bakomeye bashinzwe kurinda ubusugire bw'iby'Imana batigeze basobanukirwa n'igihe bari bagezemo. Mbega akaga gakomeye turamutse abagize itorero tutamenye igihe turimo
ngo tumenye igihe umukiza wacu azazira. Abashumba bo bari bantu ki? Iyo dusomye nanone mu gitabo cy'Uwifuzwa ibihe byose ku ipaji ya 23 ku paragrafu ya 4, amagambo abanza ngo mu misozi aho Dawidi yajyaga aragirira imikumbi, abashumba bari bakiri maso baragiye nijoro. Muri ayo masaha atuje baganiraga iby'umukiza wasezerano. Aya magambo yanteye ibyiringiro bikomeye. Aba bantu mu bikuyu byabo cyangwa se mu mirima yabo aho baragiraga, mu misozi aho baragiraga imikumbi yabo, ngo muri ayo masaha atuje igihe baganiraga baganira, nta kindi kintu baganiraga usibye iby'umukiza wasezeranijwe. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Kandi ngo basengera kuza k'umwami ngo yime ingoma ya Dawidi. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Aba bantu bari bategerezanyije kwizera gukomeye. Twibuke amagambo nanone twasomye ngo bake gusa nibo bifuzaga kubona utigezwe kubonwa, ngo amemeze nk'abo nibo intumwa z'ijuru zabonekeye. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Abo babaye abashumba ndetse baba na bamwe mu bantu baciriritse, ariko abari abanyedini bari bashinzwe kubika ubusugire bw'itorero, ntibigeze bamenya uko Kristo yari yegereje, ntibigeze bamenya aho igihe cyari kigeze. Hari indirimbo ya 4 dukunda kuririmba ivuga ngo hari amakuru meza. Iyi ndirimbo mu Cyongereza iravuga ngo how sweet are the tithing. Iyo turirimba iyi ndirimbo iravuga ngo hari amakuru meza amenwa n'abagenzi bazerera kure y'iwabo, ngo kuko umukiza agiye kuza mu bwiza bwe kandi agiye kwima ingoma. Iyo turi kuririmba igice icyo gusubiramo turavuga ngo azaza, ndabizi ko azagaruka, nuko azaza rwose azaza, ngo abagenzi barembye bazakira umukiza naza kwima. Iyo turi kuririmba igice cya 2 ngo ibituro by'abera bose uko bingana ngo byose bizakingurwa rwose, ngo kandi inteko z'abasinziriye mu kuzimu bazongera gutura ku isi. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Hari amakuru meza amenwa n'abagenzi, hari amakuru meza amenwa n'abakristo nyakuri muri iyi si ya none. Ayo makuru ni ayahe? Ayo makuru iyo dusomye muri Matayo 24 dusobanukirwa neza n'ibimenyetso byerekana ko Yesu yenda kuza. Iyo dusomye Daniyeli tumenya neza aho igihe kigeze. Iyo dusomye ibyahishuwe dusobanukirwa neza aho igihe kigeze. Matayo 24 umurongo wa 36 kugeza ku mirongo 37, Yesu we yabwiye abigishwa be mu magambo asa nayo ari mu bice bya nyuma. Yababwiye amagambo akomeye, arababwira ngo ariko uwo munsi n'icyo gihe ntawe ubizi, naho haba abamarayika bo mu ijuru cyangwa umwana, keretse Data wenyine. Uko iminsi ya Nowa yari iri, niko kuza k'Umwana w'umuntu nako kuzaba. Iyo dusomye nanone muri Matayo 24 umurongo wa 42 kugeza ku murongo wa 44, nanone dusanga amagambo Yesu we ubwe yivugiye ngo nuko mube maso kuko mutazi umunsi umwami wanyu azaziraho. Ariko ibi mubimenye, iyo abanyurugo yaramenye igicuku umujura azaziramo yabaye maso, ntiyamukundiye gucukura inzu ye. Nuko namwe mwitegure, kuko igihe mudatekereza aricyo umwana w'umuntu azaziramo. Ngo nuko namwe mwitegure, kuko igihe mudatekereza aricyo umwana w'umuntu azaziramo. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Birashoboka cyane yuko waba uzi yuko Yesu azaza. Birashoboka cyane yuko waba warahawe inshingano zo kurinda ubusugire by'ubutumwa bwiza bw'Imana. Birashoboka cyane yuko ushobora kuba yemwe waranahamagariwe, warahawe inshingano zo guhagarara imbere y'abantu ukigisha, utazi neza aho igihe kigeze. Birashoboka cyane yuko indonke zo mwese zishobora kugufunga amaso ntusobanukirwe yuko Yesu yenda kugaruka. Birashoboka cyane yuko waba uririmba ngo winezeze, uririmba indirimbo zo kugaruka k'umukiza, kandi vuba bidatinze Yesu yenda kugaruka. Iyo dusomye nanone mu gitabo cy'umujakazi w'Imana Elena White, inyandiko z'ibanze ku ipaje y'105 ku paragrafu ya 3, yanditse amagambo akomeye aravuga ngo dukwiriye kuba bazima tugakangukira kubaha, guha ikuzo no kuramya isumba byose. Imitima yacu ikwiriye gusabwa n'urukundo no gushima Yesu wasabwe n'urukundo adukunda n'impuhwe atugirira. Dukwiriye kumwubahisha imibereho yacu
kandi kubw'ibiganiro byacu bitunganye kandi byera tukagaragaza ko twabyawe n'ijuru, ko iyi si atari iwacu kandi ahubwo turi abagenzi n'abimukira kuri yo, ko ahubwo tugana mu gihugu cyiza, izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Mwibuke babashumba igihe bari bicaye mu misozi yabo baragira, baganiriye kuri Mesiya wendaga kuza. Dutekereze ku biganiro byacu tugira mu ngo zacu, dutekereze ku biganiro tugira mu kazi kacu, dutekereze ku biganiro tugira aho duteranye n'abandi, hamwe n'abana bacu n'ababyeyi bacu ndetse n'inshuti zacu. Ese ibi biganiro ni ibiganiro bikiranuka bishobora gutebutsa kuza kwa Yesu? Ni ibiganiro bishobora kutwibutsa ko Yesu mu by'ukuri yenda kugaruka? Ni ibiganiro bishobora kongera kutwibutsa ko iyi si atari iwacu, ko dufite gakondo yacu yo mu ijuru? Iyo dusomye mu gitabo cy'Abafilipi igice cya 3:20-21, naho tuhasanga amagambo y'ihumure Pawulo yandikiye Abafilipi. Yaravuze ngo naho twebwe iwacu ni mu ijuru, niho dutegereje umukiza ko azava ari we mwami wacu Yesu Kristo, izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Yarakomeje aravuga ngo azahindura uyu mubiri wo gucishwa bugufi akawushushanya n'umubiri w'ubwiza bwe, izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Ngo kuko afite imbaraga zo kumubashisha kwigandurira byose. Naho twebweho iwacu ni mu ijuru, niho dutegereje umukiza ko azava ari we umwami Yesu Kristo, izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Nanone kandi mu gitabo inyandiko z'ibanze cyanditswe n'umushaka w'Imana Ellen White ku ipaji 106 ku paragrafu ya mbere, none yanditse amagambo akomeye aravuga ngo abantu benshi bitirirwa izina rya Kristo kandi bavuga ko bategereje kugaruka kwe kugiye kubaho vuba ntibazi icyo kubabazwa ku bwa Kristo aricyo. Imitima yabo ntiyigeze icishwa bugufi n'ubuntu, kuko bigaragara kenshi mu buryo butandukanye. Muri icyo gihe kandi baba bavuga ku byo guhura n'ibigeragezo, ariko impamvu shingiro y'ibigeragezo byabo ni umutima utaritanze utuma inayije ibyuka ku buryo akenshi ibangamirwa. Iyaba bene abo basobanukirwa icyo kuba umuyoboke wicisha bugufi wa Kristo aricyo, icyo kuba umukristo nyakuri aricyo, batangira gukora neza bashyizeho umwete, bagatangira neza, babanza gupfa kunarike maze bagasenga ubudasiba kandi bakagenzura amarangamutima yose. Iyo dusomye muri Matayo igice cya 5:39-40, Yesu yabwiye amagambo abayobozi b'itorero cyangwa se abari bayoboye inteko y'Imana muri icyo gihe, abumvaga ko bayoboye itorero muri icyo gihe, abumvaga ko bayoboye idini muri icyo gihe. Yarababwiye ngo murondora mu byanditswe kuko mwibwira ko muri byo arimo mufite ubugingo buhoraho, kandi ari byo bimpamye, nyamara mwanze kuzaho ndi ngo muhabwe ubugingo. Abantu benshi basobanukiwe ibyanditswe byera, abantu benshi basobanukiwe yuko Yesu azaza, ariko abantu benshi ntibiteguye kwegera mu maso y'Imana cyangwa se gushakisha amaso y'Imana. Hari amagambo amwe nasomye ngo muri iyi minsi y'imperuka ngo abantu ngo bari gushaka mu biganza by'Imana kuko bazi ko bitanga, ariko banze mu maso y'Imana kuko ariho haba imbabazi. Abantu bari gushaka ibiganza by'Imana kuko bazi neza yuko bitanga, ariko banze mu maso y'Imana kuko ariho hantu bakwiriye kubona imbabazi n'ubuntu bw'Imana. Ngo nyamara mwanze kuzaho ndi ngo muhabwe ubugingo. Ibyanditswe byera bisobanura Yesu. Akenshi dushobora kujya kure ya Yesu bitewe n'imbuto twera, bitewe na Mwuka Wera utuyobora. Umugabo witwa Charles Haddon Spurgeon ni umubwirizabutumwa ukomeye wabayeho mu binyejana byose mu Bwongereza. Uyu mugabo bamubajije ikibazo gisa n'igikomeye, baramubaza ngo mwigisha, igifite akamaro ni ikihe hagati y'isengesho no gusoma Bibiliya? Abasubizanya ubwenge, nawe arababaza ati ni ikihe cy'ingenzi guhumeka twinjiza n'igihe duhumeka dusohora? Igihe twinjiza umwuka
n'igihe tuwusohora ni ikihe cy'ingenzi? Birumvikana neza yuko tudashobora kwinjiza umwuka ngo tubure kuwusohora. N'abize ubutabire cyangwa se biology barabizi neza ko kwinjiza umwuka tunawusohora, twinjiza oxygen tugasohora carbon dioxide. Ntibishoboka yuko dushobora kwinjiza oxygen ngo igume mu mubiri ntidusohore carbon dioxide, ubwo umuntu ntabashyitsi. Ni nk'uko bisobanuye yuko tudashobora kurondora ibyanditswe byera tutayobowe n'isengesho. Ntihabaho isengesho hatabayeho kwiga ibyanditswe byera, ntihabaho ibyanditswe byera hatabayeho isengesho. Birashoboka cyane ko waba ufite amakuru yose yuko Yesu azagaruka ndetse vuba, ariko isi ikaguhuma amaso ntumenye aho ibyerekana kuza kwe bigeze. Ndakurarikira kurondora mu byanditswe byera, winginga Imana ngo igusobanurire aho igihe kigeze. Nahanjye nawe muri aka kanya kugira ngo dusabe Mwuka Wera, wa wundi wayoboye abanditsi, Mwuka Wera wayoboye abanditse ibyanditswe byera mu myaka 1500, wa wundi wasobanuye agasobanura ibihishwe, aba ari we udusobanurira muri aka kanya. Mu izina rya Yesu, amen. Bakundwa, ndagira ngo mbibutse neza yuko muri iyi si ya none icyambere ari amakuru. Usibye no mu byanditswe byera ndetse no mu buzima busanzwe, abantu bakwiriye kujya bamenya aho isi igeze kugira ngo babashe kugendana n'igihe. Turabararikira rero gusobanukirwa neza yuko amakuru nyakuri yo mu byanditswe byera tuyasanga mu kwicisha bugufi no gusenga, tugasaba Mwuka Wera akadusobanurira. Mureke dusenge. Data wa twese utuyaheraho mu ijuru, turagushimiye muri aka kanya. Tugushimiye amahirwe nanone uduhaye yo kwiga ibyanditswe byera. Tugushimiye yuko uduhaye kongera kwicara aho turi mu ngo zacu, mu ngendo, mu kazi, dusubiramo kurondora ibyanditswe byera. Tubonye yuko icyambere ari amakuru. Turakwinginze ngo aya makuru yandi amenwa n'abagenzi yuko umukiza agiye kuza kwima ingoma ye, uyandike mu mitima yacu. Udusobanurire yuko vuba bidatinze iyi si igiye kurangira, kandi nitubona ko ari ngombwa yuko twiga ibyanditswe byera twicishe bugufi tugasobanukirwa n'aho igihe kigeze, ubihererwe icyubahiro. Nyagasani Imana yacu, waraturondoye uratumenya, uzi imigendere yacu n'imihagarike yacu, uzi itangiriro ryacu n'iherezo ryacu, ubane natwe. Nyagasani Imana yacu, turananiwe muri iyi si icuza umwijima, ariko ntiwaza ubutumwa bwiza butaragera mu mahanga yose. Turakwinginze ngo ubutumwa bwiza bugere mu mahanga yose, butebutsa kuza kwawe. Tubyambaje mu izina rya Yesu umwami wacu, amen. Ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane namwe mu izina rya Yesu.